Nongeye kugusuhuza maze gukanda subscribe udacikwa n'ibiganiro byacu umunsi ku munsi kandi nizere ko nawe udukurikiye ubwa mbere tukanda subscribe nkunda kubibashishikariza kugira ngo ujye ukurikira byinshi byimbitse cyane ko ari ahangaha ubisanga. Perezida Paul Kagame ubwo mu bushize yari ari mu nama y'urubyiruko yitwa Youth Connect yari iteranye ku nshuro yayo ya 10. Benshi mwagiye mwumva ikibazo cy'umusore wari witabiriye iyi nama, wavugaga ko yanyanganyijwe, yambuwe imitungo ye cyangwa se ihoteli ye n'umusirikare umwe wa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Iki kibazo ngira ngo niba utaranabyumvise ari ubwa mbere ugiye kubyumva, twizere ko uraza kunyurwa cyane ko ngiye kubikunyurira mu mizi ukaza kubisobanukirwa. Ku bamaze rero kucyumva batari bumvise ikibazo bwa mbere, amakuru ngiye kukugezaho ngeze undi wa mbere muri amasaha nuko noneho uyu musore iyi nzu yamaze kuyibona ni nzu ariko yitwa hoteli, cyane ko atanga ikibazo yari yagaragaje ko iyi nzu iri mu bwoko bwa hoteli. Avuga ko rero yari yaranyanganyijwe cyangwa se yari yambuwe n'uyu musirikari. Uko ikibazo cyari kimeze mu mizi, ni Perezida Paul Kagame aho yagiye asaba inzego zitandukanye zirimo umujyi wa Kigali, Minisiteri y'Ubutabera n'Ingabo z'u Rwanda gukemura ikibazo cy'uyu musore witwa Musinguzi Frank. Uvuga ko yambuwe inzu n'icyitwa Colonel Litted cyangwa se umukoloneli witwa Mabano Joseph afatanyije n'icyo kigo cyitwa Hitedi, ariko ntabwo bigeze bashaka ko amazina yabyo yajya mu buryo burambuye cyangwa se ngo akwirakwire mu bitangazamakuru bitandukanye. Gusa icyo nakumenyesha cyo dukurikiye muri amasaha ni uko uyu musore witwa Musinguzi Frank iyi hoteli noneho yamaze kwihabwa cyangwa se ikibazo cyamaze gukurikiranwa. Hari haciyemo iminsi kuko iyi nama yari yabaye tariki ya 24 z'ukwezi kwa munani twasoje, bibaye rero ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa cyenda. Murumva ko uyu mukoloneli witwa Mabano Joseph wari waramunyanganyije, ibyo byamaze gukurikiranwa. Ni ikibazo rero Musinguzi yagejeje kuri Perezida Paul Kagame ubwo yari mu birori byo kwizihiza imyaka 10 ya Youth Connect kuwa gatatu tariki 26 Kanama mu 2023. Musinguzi wo mu karere ka Kicukiro avuga ko ngo yatangiye ubucuruzi akiri mutoya, agahera ku bintu rero bike ariko kuri ubu ngo akaba ageze kuri byinshi. Ku rundi ruhande ariko ngo yamaze igihe akodesha hoteli yitwa Rented cyangwa se Lighted, iyi ngiyi nyine Corneille, nyuma y'uko banki yakoranaga n'uyu wahoze ari umusirikare ize gushaka rero guteza cyamunara iyi hoteli. Maze uyu musore witwa Musinguzi ngo yahise yegera ya banki ayisaba ko yamuguriza miliyoni 210 z'amafaranga y'u Rwanda, noneho we agahita azigura ya hoteli iherereye hafi y'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cy'i Kigali i Kanombe. Amakuru rero icyo gihe ikinyamakuru IGA.com yamenye n'uko amafaranga yari yavuye kuri iyi banki anyuzwa kuri konti ya Musinguzi Frank ahita yoherezwa kuri konti ya Lighted cyangwa se uyu Koloneli Mabano kugira ngo akomeze ibijyanye no kwishyura imyenda yari abereyemo iyi banki. Ni ukuri ku rundi ruhande ariko ngo uyu Koloneli Mabano ntabwo yigeze ashyikiriza hoteli Musinguzi Frank kubera ko yakomeje kwigiriye ndetse n'amafaranga y'ubukode akaba ari we uyakira kugeza ubu ngubu. Icyakomeje rero gutera impungenge kurushaho benshi batandukanye ni uko uyu Musinguzi watangaga ikibazo kuri nyakubahwa Perezida Paul Kagame yakomeje kujya yishyura ya nguzanyo ya miliyoni 210 yafashe muri banki, ariko nyuma aza kubura ubwishyu ku buryo kuri ubu yakomeje gushyirwaho inyungu z'ubukererwe, niko yagaragazaga icyo gihe. Perezida Paul Kagame rero ako kanya cyumva iki kibazo yahise asaba ko cyakemurwa mu maguru mashya. Musinguzi rero yabwiye Perezida Paul Kagame ko kugeza uyu munsi Colonel Mabano Joseph uyu musirikare akomeje yo kubyaza umusaruro iyi hoteli, ati n'uyu munsi ni ukibyaza umusaruro ibikorwa biyivamo. Icyo kibazo rero abantu ngo barakizi batandukanye, haba ku karere ndetse n'izindi nzego zitandukanye. Perezida Paul Kagame yabajije inzego z'umujyi wa Kigali niba zizi iby'iki kibazo,
asaba ko cyakemurwa ati niba ari byo ibyo bigomba gukurikiranwa ati sinzi impamvu byagorana cyangwa se byagiye bigorana ni mbere yaho yari yabanje kubaza umusore niba hari aho yagiye adepoze cyangwa se ageze kino kibazo mu nzego zitandukanye cyane ko hari n'inzego z'umwuga za gisirikari ariko hari n'abashinzwe ubutabera ubwo ibi byabaga ndetse n'inzego z'akarere zari zahabaye ukuri rero kwahise n'ubundi kumenyekana ahita basaba ko ikibazo cyava mu nzira nta mpamvu yo gukomeza n'ubundi kuringanya uyu mwana w'umusore amakuru rero igihe n'ubundi yari yamenye n'uko ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro bwagejejwe iki kibazo cya Musinguzi ariko kugeza ubu kikaba cyari kitarakemurwa bivugwa ko rero nyuma y'aho Perezida Paul Kagame atanze umurongo kuri iki kibazo inzego zitandukanye zahise zegera Musinguzi Frank ndetse mu gitondo cyo kuri wa kane yahamagawe ku biro bya RDF kugira ngo ahabwe ubufasha gusa rero kuri uwo kane n'urugusozi ukwezi kwa munani ntabwo harigeze hamenyekana niba hari ubufasha uyu musore yahawe gusa kuri uyu munsi amakuru nari nakumuje ntangira kunkuzaniye ari uko uyu musirikare wari wamunyanganyije hoteli noneho uyu mwana w'umusore amaze kwisubizwa cyane ko nyine uyu muhungu wari wagejeje ikibazo kuri Perezida Paul Kagame mu mizi ni inkuru yahise isohorwa n'itangazamakuru bitandukanye bagira bati uwagejeje ikibazo kuri Perezida Paul Kagame ko hari umusirikare wamwambaye hoteli iherereye mu karere ka Kicukiro umukuru w'u Rwanda akamwizeza ko ikibazo kizakurikiranwa yamaze guhabwa umutungo we ni ikibazo rero cyari cyagejwe kuri Perezida Paul Kagame ubwo yaganaga n'urubyiruko rurenga 2000 rwari ruteraniye mu nyubako y'intare Arena Irusororo ubwo hizihizwa isabukuru y'imyaka 10 ya Youth Connect mu birori byabaye tariki 26/2023 Musinguzi Frank rero yaratangiye ashimira Perezida Paul Kagame ku mibereho myiza yatumye uyu musore ngo yitinyuka agatangira ubucuruzi akiri muto nawe rero akaba ngo yarizihizaga imyaka igera ku 10 amaze mu bucuruzi yanavuze ko kandi hari n'umusirikare witwa Mabano Joseph wamwambaye hoteli yari yaraguze miliyoni 210 iteganye n'ikibuga cy'indege mpuzamahanga nk'uko nanone bigarutseho Musinguzi Frank wavugaga ko ayo mafaranga yari inguzanyo yafashe muri banki yavuze ko hoteli yari yayiguze n'uyu koroneri Joseph atari ko n'uyu munsi yari akiye byaza umusaruro mbese n'amafaranga aramuha uyu musore yavuze ko ngo ikibazo akigije mu nzego zitandukanye zirimo ubuyobozi bw'ibanze kugeza ku karere ndetse n'ubuyobozi bw'inkeragutabara umukuru rero w'u Rwanda yahise asaba inzego biriho gukurikirana iby'iki kibazo cyane ko hari n'inzego zitandukanye z'ubutabera zishinzwe ibijyanye n'amahoteli Perezida Paul Kagame yahise asaba umuyobozi w'umujyi wa Kigali gukurikirana iby'iki kibazo kugira ngo ukuri kumenyekane Musinguzi rero yamenye aya makuru kwa gatatu tariki 6/3 Nzeri 2023 yereranye ibyangombwa by'umutungo we ubu ngubu rero ngo akaba afite ibyishimo byinshi anashimira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda aho urumva ko tariki 6 hari ku munsi w'ejo nibwo yabimenyaga yahise anagira ati ibyangombwa ubu ngubu nabihawe ibyangombwa bya hoteli ndabifite kandi ndashimira umukuru w'igihugu Paul Kagame kuko niwe mbikesha n'umubyeyi uharanira iterambere ry'urubyiruko ati ni ukuri namwe mujye mubyizeza ibibazo azajya agenda bikemura kuko ntawuhejwe urumva ko rero ku munsi w'ejo hashize nibwo uyu musore witwa Musinguzi Joseph yamaze none kugezwaho ibyangombwa bye ubu ngubu iyo hoteli ye iherereye mu karere ka Kicukiro yamaze kuyihabwa mbese ubu ngubu rwose nta kibazo na kimwe gifitanye n'uyu koroneri nta byigeze bitangazwa mu bijyanye n'ubutabera byakomeje gukurikiranwa n'undi kuri uyu koroneri Mabano Joseph wari waramwambiye hoteli cyane kubwo ubutabera nabwo nibukomeza n'ubundi perereza tuzagenda tubimenya niba utarakora subscribe gushishikariza gukanda subscribe kugira ngo ujye ukurikira byinshi byimbitse cyane ko ikintu cya mbere dushishikarizwa ko ari amakuru.